Amahoro amahoro kuri mwese mukurikirana Rugigana Kiyonga official muri inshuti z'akadasohoka. Uyu munsi rero nifuje kubagezaho umwandiko witwa Gikeri na Rusake. Iyi ikaba yari imyandiko y'ururimi rw'ikinyarwanda yabonekaga muri bimwe mu bitabo byari bigize integanyanyigisho z'amashuri abanza ndetse n'ayisumbuye mu bihe byatambutse. Gikeri na Rusake bari baturanye bakaba inshuti magara. Rimwe Gikeri yasuye Rusake baraganira. Gikeri yitegereza mugenzi we Rusake asanga badahuje uburanga. Mugenzi wa Rusake Gikeri birasekeje. Aramubaza ati, "Nshuti yanjye Rusake, ukora iki ngo umubiri wawe uhora unyerera unabengerana utyo? Reba uwanjye mpora mu mazi nkoga amanywa nijoro, ariko uranga ugahanda. Uzi ko na Nyirantashya aherutse kunyishongoraho ngo kuba mu mazi siko gucya. Ndifuza umubiri unoze nk'uwawe maze nanjye nkabihoho." Gikeri ashaka kubihoho. Rusake abwira Gikeri ati, "Sinari nzi ko uruhu rwawe rugutera ipfunwe, ariko njye mbona ntacyo rugutwaye. Naho uburanga bwanjye uvuga ntibyoroshye kubugeraho. Buri gitondo umugore wanjye ashyira isafuriya ku ziko akayuzuza amavuta agacanira, yamara gucamuka." Rusake atararangiza kuvuga, Gikeri amuca mu ijambo ati, rekeraho di, wivunika ntabyumvise, nzabikurikiza nanjye mbiho." Rusake yinginga Gikeri ngo akomeze amutege amatwi. Undi aranga, atera hejuru ati, ibyo washatse kumbwira nabyumvise rugikubita. Ntiwigore rero." Gikeri asezera bwangu, yanga ko bamuherekeza. Gikeri siwe warose agera iwe, ahamagara umugore ati, "Nyirangorongoro," niba ari Nyirangororo ntumbaze, Nyirangororo igira hino nkubwire." Umugore araza aramwegera ati, "Kororongororo." Gikeri ati, "Umva rero mugore mwiza, inshuti yanjye Rusake inyunguye ubwenge buhambaye. Inshuti yanjye Rusake inyunguye ubwenge buhambaye. Uzi ukuntu umubiri we ubengerana disi we? Ibanga rye narimenye. Kuva ubu n'uwanjye ugiye kunyerera unabengerane nk'uwe. None rero aho mvugiye aha, cana umuriro w'inkekwe, ushyire isafuriya ku ziko, uyisukemo amavuta wuzuze. Namara gucamuka umbwire." Amavuta amaze kwatura, Gikeri abwira umugore we ati, "Nshyira muri aya mavuta bwangu." Undi ibikoba biramukuka ati, "Ayiwe mugabo nkunda, urashaka kunyumvisha ko ngushyira muri aya mavuta ukabaho? Iri ntaho naribonye." Umugabo ati, "Humura yewe ntacyo mba. Ndashaka ko aya magaragamba ababuka, hagasigara uruhu rw'imbere rwiza abengerana." Umugore ati, "Ariko urinda witwika, wakwigumiye uko Imana yakuremye?" Gikeri avugira hejuru ati,
nakubwiye kenshi ko uru ruhu runtera ipfunwe, nungutse inama yo kurwikiza, none wowe urampenyura. Kora ibyo nkubwiye cyangwa se umvira aha. Umugore atsembera umugabo we yanga kumushyira mu mavuta. Gikeri abatura akego kari hafi aho, akegeka ku isafuriya iri ku ziko. Yurirana ubwira ya safuriya itirimuka kwishyiga, amavuta ashyushye amumeneka ku kuboko kurashya. Gikeri arahanuka agwana n'ingazi, aboroga torororororo orororororo nyirangorororo nyirangorororo, ntabara ndapfuye. Umugore avuza induru ahuruza abaturanyi, baraza bamufasha komora umugabo we Gikeri. Gikeri abwira abari aho ati murakoze kuntabara, nari mpfuye nziza inama mbi za Rusake. Rusake agwa mu kantu araterura n'ikiniga cyinshi ati bavandimwe, reka mbabwire uko byagenze. Mu gitondo nari kumwe na Gikeri tuganira, mbona aranyitegereza bidasanzwe. Bigezeho arambaza ati ko mbona umubiri wawe unyerera ukanabengerana, ukora iki? Ntangiye kumusobanurira anca mu ijambo, anyumvisha ko yamenye icyo nshaka kumubwira, ansezeraho ikubagaho. Abari aho bamubaza icyarimwe bati ubundi se ubigenza ute? Rusake ati ubusanzwe umugore wanjye acamutse amavuta ngo yorohe, yamara guhora akayansiga, nkajya ku kazuba uruhu rukayaga rukanyerera rukanabengerana. Gikeri rero akimara kumva ijambo gucamutse amavuta yahise andogoya aba aratashye. Sinamenye impamvu yatumye agenda igitaraganya. Abaturanyi babyumvise bati Gikeri wari wizize, jya ubanza utega amatwi ntugahubuke. Gikeri asaba mugenzi we Rusake imbabazi, ubucuti bwabo burakomeza. Ngaya ya Rusake wifuje ubwiza ngaya ya Gikeri wifuje ubwiza bwa Rusake. Burya ngo ingendo y'undi iravuna. Twigumire uko twuteye, ibindi byabazwa Imana. Murakoze kudukurikira, ni umugisha.